Asa agiye kugenda we. Atisha amaguru yawe imeze nk'amavoka yahanutse mu. Nta mwantu ko kari kugenda nkawe yacitse amafe. Kagenda gakaburinye mu muhanda kadahera. Nawe ndebe. Bamwe mushinze imbere zanyanga mukora. Abantu bazajya babyuka bafite gahunda zabo naka ngaka byuka kari. Ubu wasanga nta na gahunda gafite. Yes. Ajyanye nk'ayengaje mwatorotse parike mujyanye. Kandi wasanga uko agiye kureba umwana ugasatu. Nakuba gasatu. Bagakinduye bagakinduye. Mbese tukubaze mu. Urabaza icyo warwiha. Aho kukareshya niko n'ubututsi bwawe. Uramwumvise. Ariko yawe y'umukara n'ubwoko bwawe nuko sinzobe. Agakureshya gatunze n'Imana uri igikara. Ariko nawe uri igice n'ubuzingo byose urabyumvise. Amubwire ngo njye utamenyana leta abana bakunyuzamo nk'umunyafu. Akundinda. Akugera tuzi bagica mukajya mvugiramo. Bacikamana amazuru ndetse n'iminwa. Ucika nawe umenye yawe twakomeye. Asa wazira ntavuga. Ariko hari ntashobora. Ubundi wagiceka Ujya mu munwa. Njyewe nkunda ibintu bya mbere apana nyuma. Ahubwo mumbwire mumpagarike. Asigara ubu wagikobwa kireka kugora. Ibintu byawe byose ni ukugora. Nakugoranye ndakuza kumpaka mukarage. Hanyuma se nyine wajya uzi ukumva ibyo umuntu akubwira. Gusa mukarage Baza kubwira ngo umuziki wa mbesero. Ariko bakuvuga kuri iki Karabuze ba mbesero. Ejo yabwo nuko rugonga byose birangana. Oya siba nawe mugufi yagatsindwe n'Imana niyo mpamvu Cyane nanjye ntibiteranya n'ubuzingo. Ikibazo niyo yaba mugufi ntabwo yareshya nkawe. Uri igice uri igice uri igikara uri igice mana yanjye. Ubundi cyo kutuhagarikiye hano byasa ari Ari mu mujinya wanyu mwese muramumbariza iki kandi mbona mumutwaye mu mutwe. Nako tutarajya kurahirira hano hepfo. Asinya gwena munsi y'umukingo we. Ugira ngo araryamye utabwiye ngo Ariko ubu hari kuba nkubwiye ahari ndakosha. Umuhari ni wowe unase kuba wari kubana araryamye cyane twari ikibazo. Mbabwiye kandi ntimubyumvise mwabyumvise. Tugatuka inshuti y'umuntu. Inshuti y'umuntu agiye Ni inshuti yanyu niyo mpamvu mumuragize ubu. Niyo mpamvu tugiye kumukura akaguru nako tugiye kumuganira. Ushaka rero cyangwa ngenda yajyana. Ihene yayiguze. Ngaho zibatwumvishe. Zamuduhire mu musanzu. Asi mbere ndeka mvuga. Nsigaye mvuga mvugira. Wese ni gute usigaye ngendana n'umuntu w'igikara. Hanyuma nanjye ni gute nsigaye ngendana n'utuntu tw'uduce. Noneho najya no kumara n'udukobwa tw'uduce. Ikosa nakoze ni ukumenya hasi akamenyesha ingagi nkawe. Niyo mpamvu ikosa nakoze ni ukumenyana nawe. Niwo munsi nawe nyine yakubwa mbere. Ari niyo mpamvu umunsi mukuru. Winjibisha wanyendera. Nazo wanya Dore tuyasanga naducitse. Ako ngizo uretse banze nkubwire. Utamukangura. Oya sinagenda nkakubwira ibyo nshaka kukubwira. Ndabona kugera mu rugendo nk'uru kugenda yitaze urinashika mukoza y'ubu nta rimwe ndamukubwira. Urambura. Ahubwo uramutse umukanguye none amaze kunguka. Ukanahita duhindura injyana. Nanjye nta rimwe ubwo bugufi bwawe nabuhindura agasonga. Rero nicyo kizatuma ubugufi bwawe budatuma gukomezamo inshuti nawe. Njye sinakomeza kuba mukara. Uzi ikintu naje kubona naje kubona ko ibice bidatekereza. Nanjye abantu barebare birikana nabo ntibatekereza. Niyo mpamvu rero nzagufata nkakugira agasonga kugira ngo urebe ko wagira ubwonko. Wowe se ahubwo rero nzakumanura nkugize hasi. Jewe ureka mbwire gahunda mfite. Nuko mfite gahunda yo kuzafata abantu bose bibice nkabamanura hasi. Njyewe nzagumanura hasi rike gutya ngo neza njyewe mwene. Ubona wowe ushaka kuzarwana. Ahubwo nanjye ushaka kuzarwana nawe kandi nzagutonora. Ahubwo njyewe nzakunyura no Yewe naguhangira uretse umunsi naguhambire mu gusa munsi ariko nkagucecegera. Ahubwo nanjye uzagira ibyago ariko ubundi wasanga ati niba ugize nk'ibyago tugasakuza gutya bakaguha akadodo. Wowe uzishite hasi gatoya nkwereke. Ibyo nzagukorera ni Imana ibizi. Tugende mwashi tugende. I'm a wicked man. Asima ntabwo wakoze biratangiye uko none kuzirika umugozi ugiye kuzirika. Ugiye kuzirika karya. Ari hehe? Njangi reka nkubwire ukansobanurira. Ukansobanurira. Ngewe ukuntu mfata. Wongera uzongera kutuma urabaga amaso uvugisha abantu. Ukajya ubwira ati.